Nanone turabasuhuje, iyi ni Daily Life, amategeko n'ubuzima bwa buri munsi, muri kumwe na Maitre Vedaste. Reka dukomeze rero n'inyigisho yacu, aho twari twatangiye tuvuga ku itegeko rivuga imicungire y'umutungo w'abashakanye, impano n'izungura. Ejo bundi twari twavuze ku mpano, tugeze ku gace noneho kavuga indagano. Twabonye ko impano ziri ubwoko bubiri, hari impano zitanzwe hagati y'abazima, hari n'indagano. Indagano cyangwa bituruka kuraga. Kuraga ni iki rero, cyangwa indagano ni iki? Indagano ni impano itangwa mu buryo bw'irage, nyiri kuyihabwa akayegukana ari uko uwayimuhaye apfuye. Iyo umuntu aguhaye akuraze cyangwa aguhaye ikiswe indagano, arakiguha ukaba ukizi ko icyo kintu ari icyawe, ariko ukazakegukana ari uko yapfuye. Ubwoko bw'indagano rero ni bungahe? Indagano ishobora gukorwa ku mutungo wose, ku gice cyayo, ku bintu runaka, bityo bityo. Nubwo umuntu ashobora kuraga uko abyumva abyifuza, iyo umuntu aguhaye indagano, nta nshingano iyo ari yo yose utegetswe kwita, kuko ni ku itegeko rivuga mu byo. Ni ukuvuga indagano nta zindi nshingano zikurikira. Byumvikana ko umuntu uhawe ubu bwoko bw'irage ry'impano bitandukanye no kuzungura, kuko amategeko y'izungura yavuga ko umuntu azungura ibihari n'umwenda. Umuntu uzunguye ategetswe no kwishyura umwenda, ariko bakavuga ngo umuntu uhawe indagano we ntabwo ategetswe, nta zindi nshingano zituruka ku ndagano agomba guhabwa. Ahangaha biraza kuduha itandukaniro mu kanya nitugera ku irage nyirizina, ku irage ariko ku izungura hakoreshejwe irage, biraza kudutandukanyiriza iri rage ryakozwe n'umubyeyi agiye kwitaba Imana n'irage nk'impano umuntu aba ahawe. Urumva ko ni impano uhabwa ariko ukazayegukana ari uko nyiri kuyiguha yitabye Imana. Ariko muri rusange birasa nk'aho ari ya magambo yanyuma, ntabwo yagennye uko imitungo ye yose izagenda, ahubwo ni agace kamwe k'imitungo yatanze arakaraga agahereza umuntu. Turaza kubyumva neza cyane tugeze ku irage nyirize. Umuntu ashobora gutanga indagano akayiha itsinda ry'abantu cyangwa akayiha abantu batazwi, cyane cyane abo bantu baba batarigeze bagira abana, bataragize amahirwe yo kubyara. Ashobora gutanga indagano ye, ibintu bye, akavuga ati nindamuka nitabye Imana, ibintu bizahabwe abana b'impfubyi cyangwa bizahabwe itsinda ry'abantu runaka. Iyo rero byagenze gutyo, umuntu yarabivuze mu buryo butari specific, akarere niko gafata iyo mitungo ye kakayiha abo yavuze. Ibintu byatanzwe indagano n'ibibikomokaho byose n'indishyi zabyo zo mu bwishingizi bihabwa iyo umuntu yahawe indagano. Ibibikomokaho byose n'indishyi zabyo zo mu bwishingizi bihabwa ahawe indagano uhereye ku munsi irage ryatangiriho, keretse iyo uraga abigennye ukundi. Bivuge ngo wenda ni umuntu ufite imodoka, iyo modoka ayihereza umuntu nk'irage, akaba yarihaye umwana we cyangwa undi muntu nk'irage, kuko biremewe no kuraga undi muntu utari umwana wawe. Iyo yamaze kumuha iryo rage, hanyuma akitaba Imana, kuko iyo wa wundi waraze yitabye Imana, irage rihita ritangira. Bivuze ko niba hari ibindi bintu biva mu bwishingizi, bivuga indishyi z'ubwishingizi, hari iyo modoka yagize ikibazo, hari umuntu, hari inzu wenda yari iri mu bwishingizi izahabwa indishyi kubera impamvu runaka, ibyo byose ngo n'inyungu zabyo, niba wenda iyo nka yaguhaye yabyaye, ngo byose bihita biba ibyawe iyo irage ryatangiye. Indagano rero ngo uyihaye umuntu ukubereyemo umwenda, ntabwo bifatwa ko wamwishyuye. Nuvuga uravuze uti ndakuraze, ntabwo uvuze ngo ndakwishyuye. Noneho indagano rishobora guta agaciro, indagano ishobora guta agaciro, ita agaciro ryari? Indagano ita agaciro iyo uwahawe indagano apfuye mbere y'uwaraze, uretse igihe ashobora guhagararirwa. Ni ukuvuga umuntu umuhaye indagano uramuraza isambu, ariko azayifata ari uko wapfuye. Rero napfa mbere yawe, niyitaba Imana mbere yawe, ntabwo iyo ndagano izaba itaye agaciro. Ariko niba ari umuntu ufite abana, itegeko rivuga ko keretse uretse igihe ashobora guhagararirwa. Ni ukuvuga ngo wa muntu uhabwa indagano abana be bashobora kumuzungura bakaba aribo bayakira, icyo gihe ntabwo yandagana itagaciro iyo umuntu afite abamuzungura. Urutonde rw'izungura tuza
tuzaruvugaho hasi tuzabisobanura neza cyane. Icyari cyaratanzwe indagano cyangiritse cyose uwagihawe akiriho. No kuvuga ngo umuntu wari icyo kintu kirangiritse cyose wenda ni inkuba yaje kubita yanka cyangwa ni yanzu yahuye n'ibiza wari warayirazwe ariko imaze guhura n'ibiza birayisenya completely irarangira yose icyo gihe iyo ndagano itagaciro. Icyagatatu ari cyo cyanyuma rero gituma indagano itagira agaciro wahawe indagano ayanze cyangwa habaye impamvu zituma yakuburenganzira bwo kwakira indagano. Turaza kubivuga mu bintu bituma hariya hasi baraza kubitubwira ibintu bituma indagano ishobora kwambo umuntu ashobora kwamburwa icyo yari yararazwe. Turaza kubisobanura neza cyane. Ye rero umuntu iyo umuntu aguhaye ikintu uracyakira, iyo utacyakire ntabwo aba ari icyawe, ariko n'umwana ukiri muto ukiri mu nda ya nyina ashobora kuragwa. Ashobora kuragwa ariko itegeko rivuga ngo ariko akavuka ari muzima. Iyo avutse atari muzima yandagano urumva nta gaciro ifite. Indagano rero ishobora guseswa ryari? Indagano yose cyangwa igice cyayo ishobora guseswa iyo ibishingirwaho by'ingenzi kugira ngo igire agaciro bitubahirijwe. Hari ibintu bishingirwaho by'ingenzi, iyo bitubahirijwe rero iyo ndagano itagaciro. Turaza kubivuga. None reka turebere iz'impano zose, yaba iyi ndagano, yaba impano zitanzwe hagati y'abazima. Ibi bintu hari ahantu bihurira amategeko. Hari ibintu yeme abona iz'impano zihuriyeho nubwo azisobanura uko ari abiri. Zihurira he rero? Icyambere zihuriraho nuko amategeko agenga amasezerano ku mpano zitanzwe mu rwego rw'umuryango ni amategeko asanzwe agenga amasezerano. Amategeko agenga amasezerano ubwo arebana n'ubushobozi bwo gukorana n'undi amasezerano. Ni ukuvuga bijya bibaho, ni ukuvuga umuntu tuvuge wenda afite uburwayi bwo mu mutwe. Wakemeza ute ko umuntu ufite uburwayi bwo mu mutwe yakuraze, yaguhaye impano ate kandi afite uburwayi bwo mu mutwe? Urumva iyo mpano nta gaciro yaje? Cyangwa se umuntu yari mu gihe cye cy'uburwayi, yari afite indwara runaka, ugasobanura ngo icyo gihe arwaye abandi bati indwara yararwaye yari indwara ikomeye ku buryo no kuvuga atabishoboraga wenda? Ni ukuvuga hari impamvu zishobora gutuma iyo mpano iseswa? Ubwo ndi kuvuga nyine ku bushobozi, ndi gushingira ku bushobozi bw'uwo nguwo utanga iyo mpano nk'indagano cyangwa utanga iyo mpano isanzwe. Hari ubushobozi busabwa. Umwana ntashobora gutanga impano kuko ataruzuza imyaka y'ubukure. Uriya muntu wambuye ubushobozi bwo gucunga umutungo we kubera ko ari umuntu mukuru utagaguza umutungo we, nawe nta bushobozi afite bwo kugira ikintu atanga. Keretse wa mwishingizi we ari we utanze iyo mpano. Bijya bibaho ukabona abantu si abishingizi b'umwana nyirizina, si n'abishingizi b'uwo muntu ufite ikibazo cyo mu mutwe, ariko ugasanga bashutse umwana muto, barangije bagurisha umutungo we. Bashutse umuntu ufite ikibazo cyo mu mutwe, barangije bagurisha umutungo we. Uwo muntu waguze uwo mutungo nta bubasha afite bwo kugura uwo mutungo nyirizina, kuko uwo muntu nta bubasha afite bwo gukora amasezerano. Ntabwo itegeko rimwe ririmuha capacite yo de contracte capacite, nta acceptance afite muri we. Ntabwo bavuga ngo uyu muntu twakoranye amasezerano gute se bigenze bite? Niho hava iki cyaha mujya mubona ndatandukiye ariko reka nabyo mbivuge. Ukabona umuntu yasambanije umwana w'imyaka 16 kibaye icyaha, nyamara akavuga ngo twarabyumvikanye. Uriya muntu mu buryo bw'amategeko ubwenge bwe ntabwo buba bufite capacite yo kwemera ibintu agiyemo azi ingaruka zabyo, avuga ngo nzabyirengera. Niyo mpamvu amategeko aguhana. Rero ayo masezerano rero nubwo aba yabaye ariko abatavuye mu bwenge kubera ko amategeko aba atabyemeye. Ubwo tuvuze bariya abantu bambuye uburenganzira bwo gucunga imitungo yabo, tuvuga wenda abana bato, tuvuga n'umuntu mukuru ariko wa muri icyo gihe yarageze muri leta y'ikibazo, ashobora kuba yaragize ikibazo cy'ibisazi akagira ubumuga bwo mu mutwe, ashobora kuba se n'ubundi asanzwe atuzuye. Umuntu wongo ntabwo icyo yakora cyaba gifite agaciro. Ayo niyo mategeko asanzwe agenga amasezerano. Hari abantu bakavuga ateze ubushobozi bw'uraga buri hehe? Ese uriya muntu koko ari capable yo kuraga? Afite ubwenge bwatumaraga ku buryo iryo rajyo uvuga yavuze yasizeho twaryemeza? Abantu bakabyibazaho. Icyo nicyo twita ubushobozi bwo kuraga. Ubwo bivuze ashobora gutamba
bibangamira irirage bagaragaza yuko hari ibintu bidashobora kwemerwa muri ryo. Niba umuntu yarageze yarari muri koma, niba umuntu tuntu twinshi twagenderwaho kugira ngo bavuge yuko iyo mpano, ubwo aho ndi kuvuga kubirebana kubushobozi bwuraga, ubushobozi bwo gukorana n'undi amasezerano arebana n'ibisaba kugira ngo inyandiko zigire agaciro. Noneho hari amategeko arebana n'ibisabwa kugira ngo inyandiko zigire agaciro: inyandiko bwite, inyandiko mpamo, ibyo byose. Inyandiko bwite ubwo ndumva bisa naho bitujyana mu itegeko ry'ibimenyetso, ariko hari inyandiko mpamo n'inyandiko yakorewe imbere ya noteri. Ubu mu rwego rwo kugira ngo ise naho wende inyandiko yawe igire agaciro nubwo itaba inyandiko mpamo, ushobora mu gihe uwo muntu agiye kuraga agiye gutanga iryo rage, ushobora guhamagaza wenda mudugudu n'abandi bayobozi b'umudugudu bakaba baraho. Urumva bo nabahamye yuko ibyakozwe babyumvisha. Ashobora kuba ari umuntu ufite ubwenge, nta kibazo afite mu mutwe we. Nubwo ngo iriraga rigomba gukurikiza amategeko arebana n'ubushobozi bwo gukora amasezerano, kandi irirage nanone rigakurikiza amategeko arebana n'inyandiko nk'uko bisanzwe. Ikindi nanone rero kuri ibyo ngibyo, ngo hagomba no kubahiriza amategeko agenga imicungire y'umutungo w'abashakanye. Bivuze ngo ntabwo umwe mu rwego rw'umuryango agomba gutanga ibintu by'umuryango, gutanga ibintu mugenzi we bashyingiranywe batabyumvikanyeho. Ibi byabagaho kera, umugabo agatanga irage kandi umugore wahari, ariko ntibigire icyo umugore ntagire icyo ntabigireho uburenganzira. Ariko ubu ngubu itegeko rirasirira specific, riravuga yuko umwe mu irirage rigomba kuba ryubahirije amategeko agenga imicungire y'umutungo w'abashakanye. Ni ukuvuga irage iyo ritubahirije utwo tuntu mvuze: aka mbere, amategeko arebana n'ubushobozi bwo gukorana n'undi amasezerano; aka kabiri, amategeko arebana n'agaciro k'inyandiko; aka gatatu, amategeko arebana n'imicungire y'umutungo w'abashakanye, impano y'abashakanye. Iyo bitubahirijwe rero, ntabwo iryo tangwa iyo mpano ntabwo bifite agaciro. Kwemera impano zitanzwe mu rwego rw'umuryango rero ni ukuvuga ngo mu gihe abantu bavanze umutungo rusange cyangwa umutungo muhahano, impano yose y'ikintu kivuye mu mutungo w'umuryango utanzwe n'umwe bashyingiranye ugomba kuba kubanza kwemezwa n'uwo bashyingiranye, nako bigenda mu gihe cyo kwemera impano. Ni ukuvuga uko byagenda kose, iyo abantu bavanze umutungo baba barawuvanze. Twari tumaze kubivuga haruguru, ntabwo umwe yemewe kugira icyo atanga undi batabyemeranijwe. Cyokora wenda bavanze umutungo muhahano, kuri wa mutungo we bwite utarashyizwe mu iremezo ry'urugo, ashobora gutangaho ikintu wa wundi ntagire icyo abivugaho. N'abavanga uyu mutungo nuko bimeze. Ariko mu gihe bavanze umutungo nuko bigomba kugenda, umwe agomba kubanza kubyemera. Niyo umwe ahawe impano ikaba igiye kuza mu mutungo wabo, ntabwo ipfa kuza mu buryo busanzwe. Iyo mpano iraza ariko bombi ngo bagomba ngo ni nako bigenda mu gihe cyo kwemera impano. No kwemera impano bagomba kuyemera bombi. Ubwo ni ukuvuga umwe arebye akabona nyuma iyo mpano hari ikindi kibyihishe inyuma, ashobora kuyanga kandi ntuyizane mu rugo, kuko ni ku itegeko ribitegana. Wanayizana yajya no mu rukiko akayitesha agaciro, yaba ati sinayemeye iyo mpano ntayo nshaka. Noneho rero umuntu yakwibaza, se umuntu ko ibintu ari byo yemerewe gutanga ibingana iki? Itegeko iyi ngingo ya 48 iraduha ibintu umuntu ashobora gutanga n'ibyo adashobora gutanga. Umugabane w'ishobora gutangwa ni igice cy'umutungo utanga atemerewe kurenza igihe atanga impano. Igice cy'umutungo, icyo gice rero ni iki? Igenwa ry'umugabane w'ishobora gutangwa. Abashyingiranwe bafite uburenganzira bwo gutanga impano, ariko ntibagomba kurenza umugabane w'ibyo bashobora gutanga. Hatitawe ku buryo bw'imicungire bw'icungamutungo, umugabane w'ibishobora gutangwa ntushobora kurenza 1/5 cy'umutungo uwutanga iyo afite abana. Aka kantu ni keza cyane. Njyavuga ngo iyo bagashyira no mu bijyanye no kugurisha. Njyavuga ngo iyo bagashyira. Ni ukuvuga ngo iyo hatitawe ku buryo nuko baba baravanze umutungo, baba baravanguye, baba baravanze umuhahano, iyo umuntu afite abana ntashobora gutanga ntashobora kuranga gutanga ikirenze 1/5 cy'umutungo utanga iyo afite abana, cyangwa 4/5. Noneho bya 4/5 bikaba ibizungurwa bizigamirwa abana n'uwo bashyingiranwe. Ni ukuvuga ngo ugiye gutanga wese iki kintu agomba kucyitaho. Bivuze ngo aramutse yaratanze umubyeyi wawe agatanga impano akarenza 1/5 cy'umutungo, kumvikane neza yaba irage.
ryaba ryarage cyangwa yaba impano itanzwe hagati y'abazima, byose bihuriye kuri aya mategeko. Umubyeyi ntashobora gutanga irage ngo atange ikirenze kimwe cya gatanu cy'umutungo wose igihe afite abana. Anga itegeko ni ryiza, hari impamvu itegeko ryashyizeho aka kantu. Bivuga ngo umu ashobora kuba hari umwana yikundiye kuko amuha akayoga cyangwa amufasha ibindi bintu, ariko akamuhereza byose mwebwe agasiga nta kintu abahaye. Itegeko rero riravuga ngo oya, nujya gutanga niba ufite abana, waba uha umwana wawe, waba uha umuntu wundi utari umwana wawe, ugomba kumuha kimwe cya gatanu. Iyo ukirengeje ufite abana wakoze kosa. Hanyuma bine bya gatanu nibi bikaba ibizungurwa bizigamirwa abana n'uwo mwashaka. Abana n'uwo mwashakanye bagomba gusigarana bine bya gatanu. Ahantu abantu barayibaza ngo umubyeyi ashobora kuragwa ashatse, yego, ariko ntago yamuraga ibirenze kimwe cya gatanu. Icyakora iyo utanga impano nta bana afite ariko uwo bashyingiranywe akaba akiriho, umugabane w'ishobora gutangwa ntushobora kurenza kimwe cya gatanu. Ni ukuvuga noneho wa muntu ugiye gutanga impano nta bana afite ariko afite uwo bashingira, ntashobora rero gutanga ibirenze kimwe cya gatatu cy'umutungo we. Bibiri bya gatatu bisigaye n'iby'iki rero? Bikaba ibizungurwa bizigamirwa uwo bashingiranywe. Urumva itegeko ryabikoze neza, kuko umubyeyi ntategetswe gutanga umunani ku mwana we. Ariko urabona ko itegeko ryavuze ati nubwo utamuha umunani ariko ugomba kugira ibintu muzigamira akazungura. Wemerewe kuraga ushatse ariko ntiwamuraga umutungo wawe wose, urabyemerewe ariko ntiwamuraga umutungo wawe wose. Ibizungurwa bizimagamirwa bihabwa bibarwa hashingiwe ku mutungo w'utanga, havanwemo imyenda yari afite ku munsi w'impano yatangwa. Ni ukuvuga ibizungurwa bizigamirwa ngo bibarwa hashingiwe ku mutungo w'utanga. Umutungo afite urangana iki? Ngo noneho hakavanwemo imyenda yari afite, wa mutungo ugakuramo imyenda afite. Noneho wamara gukuramo imyenda afite ukabara kimwe cya gatatu kibigize gute kibisigaye, cyangwa kimwe cya gatanu kibisigaye. Iwo niwo mutungo uzungura, niwo mutungo none uzigamirwa abazungura. Ndumva iyo ngingo reka tuyiveho irumvikanye cyane, ariko ni ikibazo cyari gikomeye muri iyi minsi, kuko abana baravuga bati itegeko rivuga ko umubyeyi yaraguha ashaka. Nibyo, ariko ntirimwemerera kumuha cyose. Niyo mpamvu wowe ubifitiye umwanya ubona yakoze ayo makosa bajya gutesha agaciro iyo mpano. Iyo none se kwibaza ngo noneho hagati y'umunyarwanda n'umunyamahanga bigenda bite? Impano hagati y'abanyamahanga baba bahuje ubwenegihugu cyangwa batabuhuje ibereye mu Rwanda mu buryo bw'inyandiko mpamo ikurikiza itegeko ry'u Rwanda, haba ku miterere yayo cyangwa kukivuga. Ibimenyetso ni nk'uyu: icyakora impano ikozwe ku buryo bw'inyandiko ishobora gukorwa hakurikijwe amategeko y'ibihugu abazigirana bahite. Ni ukuvuga abanyamahanga bahanye impano nta kundi. Bashobora babikoreye mu Rwanda, bashobora guhita amategeko y'u Rwanda cyangwa bagahita amayiwabo, ariko batuye mu bihugu bibiri bitandukanye hakurikizwa ay'u Rwanda. Impano hagati y'umunyarwanda n'umunyamahanga ibereye mu mahanga ikurikiza ku byerekeranye n'imiterere yayo itegeko ryayo imuryaho impano ryatangiye. Kuri berebana n'ikivugwa ibimenyetso cyangwa inkurikizi zayo, hakurikizwa itegeko ry'u Rwanda iry'igihugu ryayo cyangwa itegeko ry'igihugu uwo munyamahanga ava. Ni ukuvuga baravuga ngo mwebwe mushobora kwihitiramo ibijyanye n'itegeko. Ni ukuvuga aho impano ibereye ako kanya, aho amasezerano akorewe niho amategeko yubahirizwa n'ay'icyo gihugu, na yaho ngaho impano ibereye. Ariko noneho ya mpano mu birebana n'inkurikizi zayo mushobora guhitamo amategeko mukoresha muri ibyo bihugu byombi. Ndumva rero impano uko ari ebyiri reka tuzirangiriza aho ngaho. Hari kuri iyo mpano kuri iryo rage, aha ngaha abantu babyumve neza kuko ni ikibazo muri iyi minsi gikomeye hagati mu miryango. Mu miryango harimo ikibazo gikomeye cyane, kubera ko umubyeyi ntategetswe guha umwana umunani. Ntago wajya kurega umubyeyi wawe ngo ntiyaguhaye umunani, ibyo byo ntabwo bibaho. Ariko nanone umubyeyi akiriho imitungo, ubundi wabonaga ko itegeko ry'ubutaka ryavugaga ko ku butaka haba hariho umubyeyi hiyongereyeho uwo bashakanye n'abana be, nanone rikavuga ko umuntu ajya kugurisha umurima we ariko abana bo ari uko abana bose babyemeye kandi bakabisinyira n'uwo bashaka.
bashakanye. Urumva aho ngaho itegeko hari uburyo byari ryahaga uburenganzira abana kuri iyo mitungo, ariko nyuma ribaza kubihindura bavuga ati oya, umubyeyi akiriho yagurisha uko ashaka n'igihe ashakiye. Agiye gutanga itegeko riramubwira ibyo atagomba kurenza, ariko agiye kugurisha ntabwo rimurimi, ntabwo rimurimi gusa nyine amategeko mujye nge mbabwira ko amategeko aruzuzanya. Impamvu hano bashyizeho ibyo adakwiriye gutanga ni ukuvuga nti atanga umutungo ngo yimareho, ariko agiye kugurisha se akimaraho umutungo ko bisigaye bibaho akavuga ati nzabirya ngende mbirangije. Aha rero ho hakurikizwa cya kindi twavuze cy'uko ashobora gufatwa nk'umuntu utagaguza umutungo we, bigaragara ko ari gutagaguza umutungo we uwo bashyingiranywe cyangwa se undi muntu ubifitemo inyungu abana be, ariko ubona ko ari ashobora kuba utagaguza ejo bundi yamara gusaza akazabarushya rimwe mu mutegeko. Rero rivuga ko ari ushobora gutambamira uko gutangaguza umutungo ari hakora mugenzi wawe cyangwa wowe umwana we. Tuzabivuga nitugera ku itegeko ry'umuryango aho ahabwa umwishingizi kugira ngo amufashe gucunga umutungo we bitewe n'uko wangiza, utagaguza, ugurisha, utanga mu buryo budasobanutse. Amategeko rero arabyemera, ariko nyine naho ngaho rero umunani wari iki kera, umunani bwari uburyo umubyeyi ahita hereza yari nk'ubundi bwoko bw'impano, aho umubyeyi aho umwana we umurima, umwana aho umwana we ikintu agahita cyegukana ako kanya, ariko wavuyemo baranawuregeraga ati umunani. Ni ukuvuga wemerewe kumuzungura ariko nta munani. Sinzi niba umunani no kuzungura abantu batabizi. Rero ndumva twarusoreza aho ngaho rero ibijyanye n'irirage impano zombi tukaba tuzicumbikiye aho ngaho, hanyuma mu kanya turaza gukomeza tuvuga izungura yari Maître Vedaste ni Daily Life. Kora, share na subscribe. Murakoze.